No, ntabwo bishoboka. 19 n'ibice. Oh my god. Sam, Nyambo, bivuze ngo no, ndi frota ariko. Nyambo, uri amaraso yanjye Nyambo. Nyambo, No, ntabwo bishoboka Sam. ya nibyo. Nawe nabwiye umudokiteri nawe se bibaho se birashoboka. Yes. Sam uri umuvandimwe wanjye. Reba igihe cyose namaze gushaka umuri iruhande Sam. Oh my god. Nyambo, Imana yabikoze, ni ukuri Imana ishimwe pe. Najyaga nibaza ukuntu wanyitagaho mu bitaro, nibaza si uyu mwana kuki. Yari amaraso wakinuwe yo kururanaga. Hano we. Nibaza impuhwe najyaga nkugirira Sam, kumbura umuvandimwe wanjye. Ya, Hano we ndikumva. yani ibyo bita DNA, ni amaraso nyine yakururanaga. Njye nabanje no kuvuga ukeka se arashaka guca inyuma umugabo we, arashaka kuzanteranya na Morgan. Nagura gukurira guri type. Risubire murebe aho mbere umusingakazi ngarisubiremo. Bisubiremo se. Dusabe ni umukobwa w'umugabo Mama Eva. Umugabo Mama Eva akaba umusirikare ukomeye cyane, kandi iryo banga niryo ryahinduye byinshi mu buzima bwe. Mu gihe Eva yarwaniraga umutima wa Zahabu, gusa hari icyatazi. Turimo tugiye kuruca ngo turukureho. Zahabu yaramaze gukunda undi. Ariko turavuga uti reka tumwihorere. Tufatuye na tumujugunye iyo wenda azagwayo kuko twabona. Eva ni umukobwa mwiza ariko w'inshinzi kandi usuzugura. Baza ngo byagenze nyine mbarira byagenze bite. Gusa Dusabe we ni umukobwa mwiza ufite umuco ndetse n'ikinyabupfura. Hagati ya Zahabu na Dusabe urukundo rutangiye kuvuka, urwango rutangiye kwiyongera ndetse n'amabanga atangiye gusohoka. Ese Eva azabasha kwakira ko Zahabu atakiri uwe cyangwa ese bizagenda gute? Urukundo rwa Zahabu na Dusabe ruzarokoka? Ese Mama Eva azemera kwakira ukuri? Filimi ni Yari Wowe series izagisha kuri Mama Eva Films. Ukore subscribe itazagucika. Ni inkuru y'urukundo n'amabanga n'ubuzima bw'umukobwa warwaniye kubaho mu isi itamwifuzaga. Iratangira gucaho kuva kwa kabiri. Nuko numvaga gusa nyine numva nshaka kwitaho kumbura umuvandimwe, usiko n'amatwi yacu asa. Ufite agasura Nyambo disi. Musaza wawe. Ukuntu nakurushaga ngutuma amata, mbona uri akana kahangayitse. Oya, sinaguhaga amafaranga menshi. Ibintu byose wankoreye Sam, usiko nafunzwe kubera wowe. Sorry, ni ukuri Nyambo. Ibintu byose wanyujije mu kandura umuvandimwe wawe. It's okay, it's okay. Urumva ibintu byose tuba tugomba kubicamo nyine. Uzi iriya foto igihe nyimaranye muri office. Ajya kandi Sam, uzi ibintu nanyuzemo wowe udahari kandi uri musaza wawe.
It's okay. noneho nawe waza ukongeramo n'ibindi. None sinari Njye nkubwira ibintu byose ukanga kunyize ko cy'amaraso atabikubwiraga se. Ngakubwiye kuri musaza wanjye wumve ko ugomba kunyize. Nyambo wenda igihe cyari kitaragera. Nsaba imbabazi nanapfukamisa nibwo ndukubari. Nyambo. iriya ni sawa so guhura se nyine gukubita ruriya rugi wicaye iruhande rwe ukarukubita ukarusesekamo imbere umutima ukawusaturamo kabiri hari ikindi kugira ngo yayiroko cyiza no kubona ubisha siporo zikora mu masaha ya nijoro. kandi nzi ko tutazahomba none noneho ko waje uri umusore mwiza wamaze kumva inama nakugiriwe kandi ukaba ugiye kwishyira mu bikorwa ntabwo mbikoze myinshi ariko bikora ariko uko bimeze kose bikore kuko ndi so kandi ugomba kungoboka mu bikomeye kuko nanjye nakungoboka mu bikomeye usa naho uri umuvandimwe wanjye tuva indimwe kuba uri umwana wanjye usa naho uri umuvandimwe wanjye cyangwa sawa gaho komera rero ntagire kandi sindi
ubwo nyine ndongera gutuza ariko mbona ibyo bintu bivuye mu nzira bikore ingana ngo sinzi ko ndi butuze bitarafata nk'amezi nkangahe ngo menye ko byaraje nta muntu nkurikiranye nawe oya ntawe we bikora amagisida araba ku muhanda abantu bagapfa abandi bakaruhuka abandi bakajya kwa muganga. umuntu rero ngewe ngomba gukora diru yanjye ko umuntu ugomba kumugomba kuba yasinze yasinze ku buryo niyo bamufata byibuze bagapima bagasanga wenda yabikoresheje ubiri inzoga nayo yatwaye imodoka yasinze bakamuhanira icyo ngicyo wenda bibaye ngombwa ko baraza kumufata kuruta uko nyine babona nyine ko atari yasinze bakibaza icyatumye agomba. numva warabipanze neza bikore
se ubu ngubu urumva ujya gufata amafaranga uyatanga mu busa kandi uri kwiteguza ubukwe ibintu bya feke kuko urumva ibyo bintu byihutirwa ngo birihutirwa ndanga none se nugenda ugasanga ari bukubesha ni umusikamo ngo nyine ngo ujye ngo tatamufungisha ufite ikihe kimenyetso se umufungisha se wataye umwanya byo byamunamumara iki se byahubwo unumvira ubutekamutwe agezeho aho ibyo mwana si kinashaka ese yakunze Samu ese yakunze umuryango wanyu nyine simbi nago mbyumva nago bisobanutse cyane nago serije nko bafite ikibazo kuki ubabarira wumvishe Samu ko ibyo bintu ari ugutumwanyamo ubabaya bese ubugeye n'umugeka ari ugutumwanya kuko nukubuta pe nagenda nabitoze ntacyo ntakoze ariko birasamu ko buri ujye utinda abantu batavuga umuntu utavuga ushobora kumwikira akakwikira akagikora yarambwiye ngo njye nzabikora amafaranga n'ayandi tanga se amafaranga basi hayangurije nkajya kuyiguriramo inyama ahubwo se we ahubwo niki kimugurira kuri mukobwa ku buryo yumva ko yibagirana isano agomba kubimenya akora none yakereze kare ubundi iriya foto yageze kwa Nyambi none se yaryo Nyambi afitiye na Samu akagiriye buri ngo arayifite yabo nubaga bamindiye kuza mwabyagenze gute mbaza uti ibi byishimo ufite n'ibyiki nicyo nshaka Samu yaje hano Samu yaje hano turaganira ibisubizo byaje gute ni musaza wanjye cyangwa nagahe oya yaraje kunyisuzumuriza gusa ibyo by'ibisubizo nta
ubu noneho azajya kuva azajya hava yohereze musaza we rwose Imana nta kintu itadukoreye. ubwo rero ayo niyo makuru nari ngufitiye mwana yego nari nkeneye ni uko uza kundeba ukareba uko umeze ntikomeye nari mfite iyo nkuru ishyushye. Oya ni inkuru itangaje ahubwo Imana ikoze ibirenze ibyo twibwiraga twebwe. nta nuko yagura umuryango babaye nta nubwo ntabwo ari abavandimwe, ntabwo umwe ari mushiki w'undi, ntabwo umwe ari mukuru w'undi, babaye impanga. Nyambo ntazongera kumurekura. cyangwa se umwe ni papa wundi undi ni mama. Babaye neza. Mana nyagasani. Nyambo ntafite se yabonye se. Kandi buriya iyo ubonye umusaza w'umuntu ku mukobwa aba ari we papa we, aba ari ikintu gikomeye aba ari byose. Ni byose nk'Imana. Buriya Samu agiye kuba byose nk'uko tubyuka tukavuga Yezu Kristo Nyirimpuhwe utubabarire mu bicumuro